Uyu ni umwanya wo kumva no gusobanukirwa ijambo ry'Imana mugezweho n'umuryango w'amatoro Beteli mu Rwanda. Turi ku cyumweru tariki 5 kwezi kwa 9 2020. Rero turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Turizera ku Imana ikomeje kubana namwe no kubitwararika muri byose. Nkuko isezerano ryayo riri ngo nzaba ndi kumwe namwe iminsi yose kuzageza kumeruka. Uko byagenda kose Mwami Yesu ari kumwe n'abamwizera nkuko yabisezeranye. Duhagaze rero imbere y'Imana dushaka gusangira namwe ijambo ry'Imana. Turabakunda mu Mwami Yesu kandi tukomeza kubasengera no kubifuriza kudanyeganyezwa n'ikintu na kimwe mu byo kwizera kwanyu n'ibyiringiro mufite mu Mwami wacu Yesu Kristo. Bibiliya iratubwira yuko isi imeze nk'inyanja, inyanja igira ibihe by'ituze n'ibihe byo kwibirindura, hakazi imiyaga ikomeye cyane igatuma inyanja itakaza ituze, niko isi imeze. Ariko Yesu yaravuze ngo hagati iyo miraba, hagati y'imiyaga ihuha kubite isi, Yesu yaduha isezerano ngo amahoro yanjye ndayabahaye nago mbagabiye nkuko isi igaba, nago ntaza amahoro nkuko isi yatanga. Kuko amahoro ya Yesu Kristo atandukanye n'amahoro y'isi, na amahoro yinjira mu mutima akaguha ituze hagati y'ibintu byinshi bitandukanye bihungabanya ubuzima bw'abantu. Rero hagati y'isi imeze nk'inyanja yatakaje ituze, hari amahoro ya Yesu Kristo mu mitima y'abamwizera. Reka rero twumve ijambo ry'Imana ry'uno munsi ku cyumweru tariki 5 kwezi kwa 9 2020. Umutwe uno munsi w'ijambo turi bwige uravuga ngo ubuntu bwe buraguhagije. Ubuntu bwa Kristo buraguhagije mu byo waba urimo byose. Tujye rero mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto ibice 12 ku murongo wa mbere tugeze ku murongo w'icumi. Nkwiriye kwirata nubwo bitagira umumaro. Reka mbabwire ibyo neretswe n'ibyo nahishuriwe n'umwami wacu. Nzi umuntu wo muri Kristo wazamuwe akajyanwa mu ijuru rya gatatu, ubu hashize imyaka 14. Niba yari mu mubiri simbizi, cyangwa niba atari mu mubiri nabyo simbizi, bizi Imana. Kandi nzi yuko umuntu niba yari mu mubiri cyangwa niba yaratari mu mubiri simbizi, Imana niyo ibizi. Yazamuwe akajyanwa muri paradiso akumva ibitavugwa iby'umuntu adakwiriye kuvuga. Kubw'uwo muntu ndirata, ariko kubwanjye sinirata, keretse kubw'intege nke zanjye. Kandi nashaka kwirata sinaba umupfu, kuko navuga ukuri. Ariko ndarorereye kugira ngo hatagira untekereza ibiruta ibyo andebana cyangwa ibyo anyumvana, kandi kugira ngo ne guterwa kwishira hejuru kurenza ibikwiriye nuko nayishuriwe ibikomeye cyane. Nicyo cyatumye mpabwa igishakwe cyo mu mubiri, ari cyo ntumwa ya Satani yo kunkubita ibifunsi ngo ne kwishira hejuru kurenze ibikwiriye. Kuri icyo kintu ninginze umwami wacu gatatu ngo kimvemo, ariko aramakanira ati ubuntu bwanjye buraguhagije. Kuko aho intege nke ziri ariho imbaraga zanjye zuzura. Nuko nzanezerwa cyane kwirata intege nke zanjye ngo imbaraga za Kristo zinzeho. Nicyo gituma ku bwa Kristo nzishimira intege nke zanjye no guhemurwa, nzishimira n'imibabaro no kurenganywa n'ibyago, kuko iyo mbaye umunyantege nke ariho ndushaho kugira imbaraga. Hano turaganira kuri iri jambo Yesu yashubije umukozi we Pawulo. Tumaze kumva hano urwandiko Pawulo yandikiye rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto ibice 12 ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 10. Tumaze kumva inkuru z'ubuhamya bwa Pawulo. Pawulo ngo yazamuwe mu ijuru rya gatatu muri paradiso, ngo yumva ibintu umuntu adashobora gusobanura mu buryo ibyo yeretswe byari ibintu bihambaye cyane, nta n'amagambo y'umuntu ashobora kubisobanura. Kubera yuko
iby'isi bifite uko bisobanurwa n'ururimi rwa ruvugwa mu isi, ariko iby'ijuru nabyo bifite urundi rurimi rwa bivuga. Rero ururimi rwacu n'ubwenge bwacu biri ku rwego rw'isi, biri ku rwego rw'ubumenyi bw'abantu, ntabwo bishobora gusingira ibiri mu ijuru. Niyo ngo Pawulo avuga hano ngo amaze kwerekwa ibyo nibyo yumvise mu ijuru rya gatatu, baravuga ngo yumvise ibitavugwa, ibyo umuntu adakwiriye kuvuga, bivuga ngo birarenze uko umuntu yabisobanura. Bivuga ngo igihe tuzagira mu ijuru tuzaba duhawe ubundi bwenge, urundi rurimi, aho tuzashobora kuvuga ibintu nk'uko bikwiriye. Niyo mpamvu Pawulo ngo amaze kwerekwa ibintu bihambaye no kumva ibintu bihambaye bisuga ubwenge bw'umuntu, bidashobora no kwinjira mu matwi y'umuntu, ngo kugira ngo Satani ntazatege uwo mukozi w'Imana ngo amugushe mu cyaha nawe yaguyemo, aricyo cyo kwishira hejuru, ngo Imana yemeye ko mu mubiri wa Pawulo hashigwamo igishakwe. Arasobanura hano ngo ni numwe ya Satani ngo yo kumukubita ibipfunsi. Icyo gishakwe kivugwa cyavuzweho byinshi mu mateka yose y'itorero. Hari ibitabo byinshi byanditswe kuri icyo gishakwe, hari abakozi Imana benshi bigishije kuri icyo gishakwe, ariko nta n'umwe, nta n'igitabo na kimwe, nta n'inyigisho na zimwe zishobora kumenya neza icyo gishakwe icyo ari cyo. Kubera yuko harimo dimension spirituelle, harimo urwego rwo mu mwuka rurenze. Mu bisanzwe, mu buzima busanzwe turimo, igishakwe mu gifaransa bacyita echarde. Echarde mu cyongereza bacyise thorn, ihwa. Mu gifaransa ni echarde. Echarde ni agace k'igiti cyangwa agace k'ikindi kintu cyose cyangwa icyuma kishobora kwinjira mu mubiri noneho kikakubuza amahoro. Umva, ni agace k'ikintu cyaba agace k'igiti cyangwa agace k'icyuma kashobora kwinjira mu mubiri imbere, noneho ukabana nako kakakubabaza, uzaruhuka ruko bagakuyemo. Iyo niyo echarde mu gifaransa, nicyo gishakwe bavuze hano, na niyo thorn. Bibiliya y'icyongereza yakoresheje thorn, yakoresheje ihwa. Hanyuma bibiliya y'igifaransa iravuga ko ari echarde. Rero hano uko biri kose ntabwo ari ihwa nk'iri tuzi, ntabwo ari agace k'igiti kari mu mubiri wa Pawulo, ahubwo aravuga ngo ni numwe ya Satani ngo yamukubitaga ibifunsi. Urumva ko birenze uko twabimenya. Rimwe gusa nuko mu mubiri we hari ikintu kimucisha bugufi mu buryo atabashaga kwishyira hejuru, nubwo yabonye ibihambaye, nubwo yeretswe ibikomeye, nubwo yakoreshejwe ibikomeye, ngo ministeri ya Pawulo, umuhamagaro wa Pawulo, umurimo wa Pawulo ukaba wagaragayemo favere y'Imana, ubuntu bw'Imana budasanzwe, ntabwo yabashaga kwishyira hejuru kuko Imana hari icyo yemeye ko gikorwa muri we. Ntabwo ari Imana yamushyize mu cyo gishakwe, yavuze ko ari intumwa ya Satani. Ariko uko biri kose tuzi ko na Satani nawe afite imbago akoreramo adashobora kurenga. Niyo mpamvu rero Pawulo atigeze na rimwe agwa mu mutego wo kwishyira hejuru bikurikije n'umuhamagaro we udasanzwe, n'ibintu yakoreshejwe, niyo favor, niyo favor, nubwo buntu yagiriwe bwo kugenda akajya mu ijuru rya gatatu, akajya muri paradizo. Ibyo ntabwo bihabwa buri muntu wese, uretse bya bindi bamwe bajya babeshya ko hari byinshi cyane by'ibinyoma, ngo yavuye agikuzimu, ngo yagiye muri mu ijuru ngo aragaruka. Hano turi turavuga ibintu biri real, ibintu by'ukuri. Intumwa Pawulo irahamya ko hari ijuru rya gatatu yagiyemo, yagiye muri paradizo, yumva ibintu, abona ibintu bikomeye cyane. None hano rero turashaka kureba iyo Pawulo ari warahamya hano ngo kugira ngo nazishire hejuru kubera ibintu biyeretswe bikomeye,
ngo Imana yemeye ko ashirwamo igishakwe uko cyasobanurwa kose Paulo arivugira ngo yari intumwa ya Satani yo kumukubita ibifunsi nta gushobora kumenya neza ibyo aribyo tuzayemenya kuri wa munsi ari kubu iyi myaka yose hafi 2000 kuva Paulo yandikiye aya magambo abantu bagiye bavuga byinshi kuri cyo gishakwe banditse ibitabo byinshi kuri cyo gishakwe barabwirije byinshi kuri cyo gishakwe ariko kukimenya neza uko cyari kiri mu biro wa Paulo ibyo nago twabimenya nubwiru ariko twumvise yuko harimo urwego mu mwuka kuko yavuze ngo ni ntumwa ya Satani ngo yo kumukubita ibifunsi ngo nishire hejuru hanyuma muri iyo situation yarimo rero ngo yasenze gatatu umwami ngo amukize icyo gishakwe ariko ngo umwami yaramushubije ngo ku murongo w'9 ariko aramakanira ati ubuntu bwanjye buraguhagije kuko intege nke ziri ariho imbaraga zanjye zuzura ubuntu bwanjye buraguhagije nuvuga ngo hano rero umwami Yesu yaramubwiye ngo icyo gishakwe nubwo kiri mu mubiri wawe wowe umenye ko hamwe n'igishakwe kiri mu mubiri wawe hari ubuntu buhagije bukubashisha guhagarara mu muhamagaro naguhamagariye usoza inshingano naguhamagariye aho ni rero tuza kubona rero ijambo ry'Imana n'umunsi cyo rishaka kutubwira muri situation rero isanzwe igishakwe turetse kiriya gishakwe cyo mu mubiri wa Paulo ariko muri sense figure mu rundi ruhande dufata igishakwe ko ari situation irayo yose umuntu abamo akaba akoresha imbaraga ze zose kugira ngo ayivemo ariko bikananirana agakoresha uburyo bwose ariko ntibikunde icyo ugifate nk'igishakwe ariko twakwita mu cyongereza uncomfortable situation une situation inconfortable uncomfortable situation ni situation urimo aho uburi tuze aho ubumva muri wowe yuko nta kigenda kuko na Paulo nawe icyo gishako cyari kimumereye nabi na niyo mpamvu yafashe umutwaro ko gisengera ngo umwami akimukize nawe rero uyu munsi situation urimo yose uyifate ko ari gishakwe si ngombwa ko biba icyo Paulo yahawe kiriya nicyo mu rundi rwego gihwanye n'umuhamagaro we ariko nta kintu na kimwe ijambo ry'Imana rivuga kidafite n'izindi ngero zitandukanye uyu munsi rero abantu bafite ibishako byo mu buryo bwinshi bamwe birashoka ko ari ubukene kuko ubukene nago twavuga yuko ari situation nziza ni situation iri uncomfortable c'est une situation inconfortable kubera yuko ubukene ntabwo ari umugisha rero yaba ubukene yaba kubura akazi yaba uburwayi butandukanye yaba ingorane mu muryango yaba amashuri atagenda nk'umubyeyi afite abana akabura Minerval frais de scolarité tuition fee school fees akabura amafaranga yo kwishyura Minerval ku ishuri hanyuma akagenda kumukoresha wenda akamusaba amwe avance ku mushahara we rya akajya muri banki agasaba découvert cyangwa akagenda aho akora agasaba babe bamuhaye make muyo bazamuhemba bazamukata birashobora gukumenya n'ibikunde niyo banki kamwimeye découvert cyangwa n'umukoresha nta akamubwira ati nta yahari akagenda mu nshuti mu bavandimwe agasanga nabo nta kigenda akabona abana baraho ntibazajya kwiga iyo rero niyo yitwa uncomfortable situation situation inconfortable kuko nta numwe yakwifuriza undi ko yaba muri iyo situation rero igishakwe ni situation yose umuntu abamo aho ubushobozi bwe butabasha kwimuvanamo kuko na Paulo nta bushobozi yari gukoresha ngo muvane mwo icyo gishakwe na niyo mpamvu yiruka imbere y'umwami amutakambira gatatu kose ngo amukize icyo gishakwe ariko umwami icyo yamushubije ngo wowe urabona icyo gishakwe ariko ntagubona
ubuntu bwanjye ko nabuguhaye kandi burahagije ngo bukunyuze mu bintu byose bikomeye kuzageza aho uzasohoza. Haleluya, icyo nakuremeye muri isi ugasohoza inshingano zawe. Nawe rero ijambo ry'Imana rakubwira ngo igishakwe cyawe uko cyaba cyitwa kose, yaba ubushomeri, yaba indwara, yaba ubukene, yaba intambara mu rugo, yaba ibibazo bitandukanye muri ubuzima, ibyo bifate ko ari igishakwe. Mwami arakubwira ngo ubuntu bwanjye buraguhagije. Hari ubuntu buhagije mu gishakwe icyo ari cyo cyose kugira ngo umuntu ashore kuba muri iyo situation, ntimuherane, ntiyihebe, kandi akabona gutabarwa kuva ku Uwiteka. Nkuko ejo twize ngo ugutabarwa kwawe kuva ku Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi. None tumaze gusobanura igishakwe icyo ari cyo, haba mu buryo bw'ubuzima tuzi igishakwe, tumaze kuvuga ko ari agace k'igiti yabihwa cyangwa agace k'igiti gashobora kwinjira mu mubiri, noneho igihe cyose batagakuyemo kaza kubuza amahoro. Hanyuma mu buryo bw'umwuka twafashe ko igishakwe zari imbaraga za Satani zabuzaga Pawulo kugira ngo ntishire hejuru, bivuga ngo nimba ushobora kuzura abapfuye mu izina rya Yesu hanyuma ugafusha umwana wawe, nimba usengera abantu bagakira. Ndaza umukozi w'Imana umwe yitwa John Wimba yari tabye Imana, hageze igihe ararwara agasigara agendera muri fauteuil roulant cyangwa akagare bakamusunika, ariko hagere igihe cyo gusengera abarwayi yarambika ibiganza ku barwayi za kanseri zigakira n'izindi ngora zitandukanye, ariko akakomeza kuba muri ako gari yaramugaye. Murumva ko iyo situation ni sosi mucisha bugufi, ntago yakwishira hejuru ngo je Imana irankoresha kuzura abapfuye, je Imana irankoresha gukiza indwara zitandukanye. Kubera ko situation yararimo uyo John Wimba ntago yari kumushoboza kwishira hejuru. Na Paulo rero icyo gishakwe cyari muri we, nuvuga ngo nubwo yabonye ibikomeye mu ijuru, nubwo yakoreshejwe ibihambaye, hari ikintu cyatumaga akomeza kwibona ko ari ubuntu bwa Kristo gusa ukora, ntabwo ari we. Kubera ko icyo gishako cyamurikaga ko ntabwo uri Imana, uri umuntu, no gukoreshwa iby'Imana yagakoze ubwayo, ariko uri umuntu. Nuvuga ngo rero situation yose twaba turimo tukwiye kumenya yuko hari ubuntu buhagije buhwanye na buri situation yose. Na nibyo Yesu Kristo yavuze, reka turebe muri Yohana 15 ku murongo wa 5. Ubutumwa bwiza bwa Yohana 15 ku murongo wa 5. Haravuga ngo nige muzabibu namwe muri amashami, uguma muri je nanjye nkaguma muri we, uwo niwe wera imbuto nyinshi kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Nuvuga ngo igishakwe cyawe ni situation, ni ibihe urimo, aho imbaraga zawe n'ubwenge bwawe bikoreshwa, ariko situation ukaguma uyireba uyirimo ntuyivemo, ugapfunda imitwe ijya no hino ukabura ubutabazi. Hano Yesu arakubwira ngo ntacyo mubasha gukora mutamfite. Hari ibyo dukora twebwe mu mbaraga za kimuntu Imana duhaye tukabikemura, icyo gihe dukoresha imbaraga zacu. Urumva rero uncomfortable situation, situation inconfortable, iyo situation ikubuza amahoro, ikubuza amahwemo, ikubuza ituze, nuko ibirenze imbaraga zawe. Wa mubyeyi yabuze minervare y'umwana, amafaranga y'ishuri, urumva ko iyo situation kuri we iramukomeranye. Kubera ko iyo ayagira ntago yaba muri iyo situation. Impamvu umuntu aburi tuze, impamvu umuntu yumva yabuze amahoro, ni ukubera yuko imbaraga za kimuntu yarafite zananiwe. Hari ama situation rero mu buzima aho abantu bakoresha imbaraga za kimuntu bikananirana. Na niyo mpamvu rero Yesu arakubwira ngo igishakwe uko wagifata kose, gifate ko ari ikintu kikushyira muri situation aho ubura amahoro, uburi tuze, aho uba uncomfortable, uba inconfortable, hanyuma ugakoresha imbaraga zawe bikananirana, ugatabaza igihe no hino bikananirana. Icyo gihe rero ngo wibuke ko hariho za situation mubasha kwivanamo
ngo hariyo na situation muvamo ariko turi kumwe namwe imana ihabwe icyubahiro aha niho havuga ngo ntacyo mubashe gukora mutamfite suko ntacyo twakora twe ubwacu hari ama situation ayimana ugayi kwiye ku intervenir mu buzima bwawe kugira ngo ushobore kuva muri iyo situation hano Paulo rero yarahanganye n'ikintu adafite imbaraga icyo gishakwe ntabwo yaragifite ubushobozi cyari gifite izindi imbaraga wadashobora kunesha na niyo mpamvu yagiye mu masengesho gatatu kose agatakambira umwami akamubwira ngo ubuntu bwanjye buraguhagije hari situation utabasha kwivanamo nta numuntu yakuvanamo kuko arige tugera mu bihe ubwacu tukananirwa tugatabaza inshuti n'abavandimwe bikananirana none inzira zose zikaba zifunze cyo giye rero twibuke hari uwavuze ngo ubuntu bwanjye buraguhagije none ubwo buntu niki kuko arige tuvuga ubuntu nabwo ariko nitumenye ibisobanuro mu buryo bw'imbitsi reka turebe muri Yohana ndiyo ndasoza igice cya mbere ku murongo wa 16 hari ijambo ry'Imana hano ritubwira ubuntu bwo muri Yesu mbere kumvuga nibutsa definition y'ubuntu cyangwa ubusobanuro bw'ubuntu hanyuma twumvuga ubuntu bwa Kristo buvuga iki ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya mbere ku murongo wa 16 kandi ibimwuzuye akaba ari byo twahaweho twese nubuntu bukurikira ubundi Biblia cyongereza ngo ni blessings after blessings ngo nubuntu bukurikira ubundi hari indi Biblia ivuga ngo nubuntu ngo bugeretse kubundi nubuntu buri hejuru y'ubundi jusqu'à l'infini le nubuntu niki iyo dusomye mu rwandiko Paulo yandikiye abaefeso ibice bibiri ku murongo w'8 baratubwira ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera ntibyavuye kuri mwe ahubwo n'impano y'Imana nduvuga ngo n'agakiza Yesu atanga akaduhera ubuntu nta n'umugakwiriye twese twakoze ibyaha nitwashikira ubwiza bw'Imana niko birivuga mu Baroma ibice 3:23 hanyuma rero mu kimbo cyo gucirwa witeka iyo twemeye umurimo Yesu yakoze Imana ngo itugirira imbabazi nta na kimwe twatanze ikatubara ko dukiranutse kubwo umurimo Yesu yakoze agakiza rero ngo gatangwa kubuntu binyuze mu nzira yo kwizera nimba agakiza gatangwa kubuntu hari n'ubuntu rero turi bubone nabwo buba buhari muri buri situation iyo ariyo yose ubuntu rero tumaze kumva hano mu Efeso ibice 2:8 ubuntu ni ikintu uhawe kubusa nta kiguzi utanga nta kintu utanga ngo baguhe icyo kintu rero agakiza tukahabwa kubuntu nta kiguzi dutanga nkuko agakiza tugaheshwa n'ubuntu bwa Kristo hariho n'ubundi buntu bwo mu bundi buryo buza kudutabara muri situation iyo ariyo yose mumvisere muri Yohana igice cya mbere ku murongo wa 16 ngo ibimwuzuyemo ibyuzuye muri Kristo haleluya ngo nibyo tuvomamo nibyo twakiramo iyo dufite kwizera tumuvomamo ubuntu bugeretse ku bundi ubuntu bukurikira ubundi bisobanura iki ibi nuko mbere na mbere baravuga ngo jambo haleluya jambo ariwe Yesu ngo yabonetse yuzuye ubuntu n'ukuri mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya mbere bavuga Yesu uwo ariwe baratubwira ngo jambo yabaye umuntu aho ni Yohana utumwa bwiza bwa Yohana igice cya mbere ku murongo wa 14 jambo yabaye umuntu abana natwe tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wase yuzuye ubuntu n'ukuri mbere ko batubwira ku mwaka 16 iby'ubwo buntu yuko ari ubuntu bugeretse ku bundi cyangwa ubuntu bukurikira ubundi bamanze kutubwira ngo muri we ni ubuntu bwose bw'Imana bwuzuye nuvuga ngo Yesu ni umwuzuzo w'ubuntu bw'Imana
nibufite akagero nibufite aho butangira naho burangirira ngo rero niho tuvomamo ubuntu bujyanye na situation turimo n'igishakwe cyacu kugira ngo dutabarwe na muntu numwe n'isi yose miliyari z'abantu zisaga zirindwi nizishobora gukamya isoko y'ubuntu iri muri Kristo Yesu. Ubuntu buri muri Yesu ntabwo hashobora kuboneka umubare w'abantu babasha kubukamya kubuvoma bugakama. N'ubuntu budafite igipimo kuko ngo n'umwuzuzuwe fullness y'ubuntu bw'Imana iri muri Kristo. Kristo rero yuzuyemo ubuntu buhagije kuri buri muntu wese. Na numwe yaza avuga ngo nakerewe nasanze ubuntu bwarangiye. Uyu munsi rero situation urimo ibihe urimo ubifate yuko nimba ari ibihe bikubuza amahoro nimba ari ibihe bikomeye aho utabona inzira aho utabona irembo ryo gusohoka muri icyo kibazo nimba wabuza amahoro mutima wawe iyo situation yakubuje ituze iyo imeze nk'ishakwe Paul afite mu mubiri nubwo ntaho gihuriye nacyo mu buryo twagisobanuyemo ariko mufate yuko mu yindi mvugo igishakwe ni ikintu cyose umuntu abarimo hanyuma akaba uncomfortable akaba uncomfortable akabura amahoro situation yose ikubuza ituze muri wowe wifate ko ari igishakwe ko satani yakizanye ariko Imana irakubwira iyo situation urimo ibyo bihe urimo ntiwihebe hari ubuntu muri Kristo buhagije kukuvana muri iyo situation urimo kuko muri Yesu hari ubuntu bukurikira ubundi kubera iki ubwo buntu Imana ibuvuga mu bwinshi ngo grace pour grace ngo blessing after blessing ngo ubuntu bugeretse kubundi murumva ko ubuntu muri byacyongereza bavuga ko ni umugisha kuko ubwo buntu burimo umugisha w'Imana ijambo ry'Imana rirakubwira ngo hari ubuntu buhagije kuri buri situation yose umwana w'umuntu yanyuramo hari ubuntu buhagije kubera ko abantu uko turi benshi niko n'ama situation yacu atandukanye uko situation yabimeze kose bibira kubwira ngo ntuhagarike umutima wawe hari ubuntu buhagije hari ubuntu buhagije kwa kuvana muri icyo kibazo hari ubuntu buhagije kwa gutabara mwene data hari ubuntu buhagije kwa kuzanira igisubizo n'ufundi imitwe ijya no hino waragerageje byananiranye satana arakwihebesha wirukiye abana b'abantu birananirana wagerageje inzira zose za kimuntu yananiranye ariko Imana irakubwira ngo tuza hari ubuntu buhagije nateguye nateganije nakubikiye buhanye niyo situation urimo iri jambo ry'uno munsi rikurememo ibyiringiro yuko ntabwo situation iri buguherane yuko uraza kubona Imana itabara uraza kubona ubuntu Imana yateguye muri Kristo buhanye na situation urimo buri gishakwe gifite ubuntu buhanye nacyo igishakwe si Imana yakizanye ariko Imana yazanye ubuntu satani yazanye situation mbi satani yazanye ibihe bibi arabikwinjizamo ariko Imana yazanye ubuntu kugira ngo bukubashishe kuva muri icyo kibazo kuva muri iyo situation uyu munsi Yesu arakubwira ngo hari ibyo ubasha gukora mu mbaraga naguhaye ariko hari n'ibyo utabasha gukora tutari kumwe nibyo twasomye muri Yohana 15 ku murongo wa 5 uyu munsi rero Bibiliya irakubwira hari ubuntu bugeretse kubundi hari ubuntu bukurikira ubundi haleluya hari ubuntu nimba wigeze kubona umugisha w'Imana ejo hashize none munsi hari undi mugisha wo mu rundi rwego nimba wigeze kubona gutabarwa kw'Imana mu bihe runaka by'ubuzima bwawe uyu munsi haracyari gutabarwa kuko ntabwo dushobora gukamya haleluya inyanja y'ubuntu iri muri Yesu Kristo uyu munsi egera umwami Yesu n'umutima wuzuye kwizera udatinya nimba ari ibyaha sabe umwami akubabarire kuko ubuntu nabwo burimo imbabazi nimba ari uburwayi hari ubuntu bugukiza nimba ari ubukene hari ubuntu bukumara ubukene
nimba ari intambara urimo z'uburyo butandukanye hari ubuntu buzana insinzi nta kintu na kimwe na situation na imwe imana itamenye isitararemwa imana yamenye buri situation yose ya buri muntu wese azanyuramo rero kubwibyo niyo mpamvu yateguye muri Kristo ubuntu buhanye na buri situation yose uyu munsi rero nta mpamvu yo kwiheba hari ibyiringiro Yesu arakubwira ngo ubuntu bwanjye buraguhagije muri ibyo urimo bikubujije gutuza bikubujije amahoro Mwami Yesu arakubwira ngo nyizere gusa hari ubuntu bwanjye buguhagije uko igishako cyawe cyaba kitwa kose hari ubuntu bwanjye buguhagije Amen Mwami turagushima ko hari ubuntu buhagije mu bibazo byose twaba turimo nibyo tuzahura nabyo ntabwo waremye umwana w'umuntu ngo umutererane satani aratwihebesha iyo tugeze mu bintu bikomeye ariko utubwiye ko buri bihe byose tunyuramo buri situation yose hari ubuntu buhagije bwo kudutabara bwo kutuvana muri situation yose kingura imitima yacu kugira ngo umwami twizere yuko hari ubuntu satani ategura ibishakwe ategura uncomfortable situations des situations inconfortables adushiramo ariko wateguye ubuntu budutabara tabare buri muntu wese rero ahanganye n'ibibazo bitandukanye kugira ngo mwami ntimuherane satani namwihebeshe agira ibyiringiro muri wowe yuko wamuteguriye ubuntu buhagije bwamuvana mu bibazo uko byaba bingana kose urakoze mwami ku ijambo ryawe rifite ubutware rifite imbaraga kuruta ibindi byose y'isi y'umwijima mu izina rya Yesu Kristo amen ukeneye kurushaho gusobanukirwa urifuza inama waduhamagara kuri 0784 26 18 00 ndetse na 0788 46 00 55 cyangwa ukatwandikira kuri info@bitechurches.net